Nyuma y'uko wimye ingoma, urumva umeze ute? Ndi kumva nahita nimywa n'umukobwa umwe muri VIP. Ngenda uwo mukobwa nari mfite ibere rihagaze nk'umunara, uranyumva? Ibisaza bihagarara bikambwira ngo Wibabe. Abasaza bagahagarara bakambwira ati: "Wa mukobwa, uri kiba, ariko ufite amabere meza." Niko kantu nanjye nari niyiziho mu bukobwa bwanjye. Umwana aragukunda mukagwagarikana mugiye kwindamwa mwatuyemo. Kera ndakubwira ngo iyi nkono uyikome. Hagarara, vayo hano, ndakubwira ngo uyikome. Urimo urarwana n'umwana n'ibiryo byaraye mu Ndakubwira ngo ukome iyi nkono. Iyo nkubita umwana ava, ariko umugabo ni bwoko. Ndakubwira ngo ukome iyi nkono. Enda, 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 ngwino, enda. Reka mubwize ukuri, njye kimwe ntinakibagira muri uru rugo, ntabwo muzamenya gere ko ari uwo ari we. Wambwa we. Ibintu murabikunda, biraryoha, sijya se kunda biraryoha. Imana izi ubwenge ni igitangaza, Imana si igitangaza. Gusa babaca bugufi hagati. Ndakwinginze wowe ukagira Imana, we wampa waba umbyaye. Twakuze kera twumva abasore bivuga imyato, ukajya kumva ukumva umusore arimo arakubwira ati: "Ngewe ku myaka yanjye 20, 23 rwose nari maze kubaka inzu yanjye ya mbere." Ukavuga ati: "Ça va, c'est bien, ni ibintu byiza cyane." Ariko kuri ubu ngubu umusore b'iki gihe arakubwira ati: "Jyewe natangiye gukoresha imiti yongera akanyabugabo mfite imyaka 16." Ukagira ngo nayo n'andi mashuri arimo ararata, cyangwa se wenda ukagira ngo ni ubutwari arimo ararata. Ariko mwabicucu mwe, mwabaye mute mwogarama? Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Ako kanyo nturi boss wanjye, ntubaye boss wanjye, niyo kurimo kunsabiriza. Ngusabiriza njyewe? Ako ni ishyano noneho mbonye ni mama, ariko ngusabiriza njyewe? Ira ibihugu bitatu byo muri Afurika. Ibihugu bitatu, ubwo ariko ndahera ku cyo turimo. Nta kibazo. Rwanda, Kampala, Nairobi. Mva igihwinini. Mwajyaga mu ishuri mwanywa ibigari, u Rwanda rugizwe n'ubusobungari. Shagi Suzanne, baraguseka imbere y'ikamera. None se ni ntagisubiza? Bakivuge. N'ubundi baraguseka. Nabwo baraguseka. Nanjye ndabaseka. Icyo uzi ni ngo nambutse Nyabarongo bingoye, ngaruka mu mujyi wa Kigali. Ugize amahirwe utangiye korora inkoko uvuye. Bivuge u Rwanda. Miliyari igira amazeru angahe? Miliyari igira amazeru 1, miliyari 1. Ntabwo ndabivuze, sinabivuga. 7. Uri umunsi ufasha 9 miliyari ye. Abantu mwize, reka babyize ukuri, abantu mwize ibungwe mwarabaswa bitewe n'ibigage mwanywagowe n'amaraso, murabaswa nka nzovu. Nize primaire, njye mbarusha ubwenge. Hari abantu bakunda ubusayizi bwacu bazabugwa inyuma, ba papa banyu, ba daddy banyu baradukunda mwe. Mwebwe nta nubwo mushyushye. Wowe wifuza ko nzakora iki mu buzima bwawe kugira ngo uzumve wishimye? Icyifuzo cyanjye rero, ibyifuzo byanjye bikeneyeho, ntabwo nabivugira hano kuri televiziyo. Nta kibazo. Ok mabuza, icyifuzo cyanjye, en tout cas vraiment, njye nifuza ko twahurira mu ishuka njye nawe tumeze nka Adamu na Eva. Ese nimba nkubwira ngo mbora umbwire icyifuzo ufite mu buzima, ngo mwishuka, ni iki kintu byakumarira? None se wewe umfumbase, njyewe ntabwo nashyuha neza fresh. Ase we, abakobwa bwo ngo bazashaka abasore bakoze ikofi, abamasore babanyuraho mureba hehe? Ase ubundi tubwire, ubundi reka tuvugishe ukuri, ko tuba twambaye amakoboyi, ayo mabogisa n'ayiki? Rega buriya nkatwe tujya kubomora hanze. Iyo wambaye boxer reba uvanamo ipantaro, ukavanamo. Hari n'igihe uyibagirirwa. Yewe Karo. Kiri ku bwende bukurireho kazambe. Ese wambowe ko usigaye hari kuvuga nabi ubundi niki? Hanyuma se kuko yaraje kumbaza ubusa. Ubusa kubaje se ni ubuhe? Ubu kuba nkubaje ko umeze ugiye kuba impora? None nagira ngo mbiguhembere egera nje kwikamira amasaha yageze. Ikase urazigira wowe? None kwizi ngo ntazi ugira kumbaza ikese kandi egera nigendere mu kamuso. Kwani unayaga wapi? Ngo umugore ngo afite inshingano ebyiri ku mugabo, ngo kumuturisha yasaze, ngo no kumusaza yatuje. Mbanje gushimira. Warakoze kurema imbuto n'amandazi. Ikintu badakora, izi mbuto turi nkanjye w'umusaza nayo nzikeneye, nahoraga utunoresi. Abantu se nazo bakeneye. None ubu ngubu rwose ndumva uwaba afite imbaraga namutera ingumi nk'uyu nguyu. Okay, aho abandi baba baraburiye andi ma YouTube channel aba yabuze za Abantu bashakanye bikundanira nyine inshuro nyinshi ngo bitanabaryohera cyane, ariyo mpamvu iyo hagize uca inyuma undi atagaruka. Kubera iki? Baratinyana. Usanga ngo umugore azi utuntu twinshi tw'utumanyeri, kuko rega ntabwo umugore agira inshuti ze banaganira, kandi buriya ngo nta ibiganiro ni bibiri biryoha: ikiganiro cyo kuganira ku biryo no ku ntuzi no ku mibonano. Chérie, none se kubera icyo utajya umpositinga? None se ko twakundanye ugira umara irungu, twarakundanye ugira umarire mega. Meze neza. Meze neza. None se iwanyu imvura iragwa? None se hariyo uzi kambakamba? Ibi bintu byadutse by'abakobwa gutangira kujya bambara udukabutura bita ngo za body short, cyangwa se bakambara ibintu by'utujipo tugufi cyane tugaragaza akabuno ko hasi, ndagira ngo mbabwize ukuri ko ibi bintu rwose mwoka byaramwe bimaze nabyo gutera abantu iseseme bikomeye cyane. Noneho niba ari nabyo byazanye umunuko dusigaye twumva n'abakobwa, simbizi. Hari ukuntu umukobwa mugenda mukicara nk'ahantu murimo murasangira bisanzwe, noneho aba yambaye akantu kagufi. Mana nyagasani, mwoka byaramwe, umwuka ushyushye unuka kubi nk'igisebe cy'umufunzo uba uturuka muri buriya butako, biba biteye ubwoba cyane. Mwa bakobwa mwajye mwihangana mugakaraba, ndetse mukanakoresha n'imiti ya kinyarwanda. Wa maco wa majwa we, wa mugore wahaye umugabo wawe, wahaye umugabo wawe washatse, uzi ko gushaka ari imikino. Muhereze abagabo banyu kandi mubahe neza, baraturembe. Uzi ko uzi ko uhura n'umugabo afite sitaki, ukibaza umuntu agira umugore ntabwo yigeze. Ubwo se uzagira umunwa kugeza Uheruka gukora imibonano mpuzabitsina ryari? Kwa gatandatu. Kuwa gatandatu. Kuwa gatandatu wahuye n'umugabo umeze gute? Nari ndi Igisenyi. Wari Igisenyi. Umugabo mwahuye yakozemo gute imibonano mpuzabitsina? Yarakuryohereje, yarakubihirije, byagenze gute? Nahuye n'umusore w'Igisenyi ushoboye akazi. Kumwe ngo ubwo uba wavuze amayire yose, ntabwo wakwinyagambura abakuru uko bashaka. Mwambaza ndabikubwira, ndabizi, barambwira ngo waramfashe, ndamwihorere, nzajya mbivuge. Wigeze ugiteraho? Abe na rimwe. Nashatse abagore batatu. Batatu? Batatu. Naremeye abana nabyaye, nta mwana wanjye w'umukene, nta n'umugore wanjye w'umukene. Aho gutera igikumwe ni agahinda kanini. Ubu se umwana ugiye kuzashakamo tuzagushajisha ntacyo muzatera? Ntawe ntekereza, ndi umusaza, simbasha kurongora. Ariko Karo. Reka mukamusore, nimba n'ikintu wari ugiye kumbwira byaba ukibwiye nyuma y'amezi 2, kuko nukimbwira uyu munsi ndakumvira ubusa. Mbese ugiye kubwira ko ugiye kuncecekesha neza neza nkareka kuvuga? Cyane rwose, kuko wari ugiye gukoresha umbwira, biba byiza ushatse ikindi kintu kizima cyo ugakoresha kikubyarira umusaruro, naho uyu munsi ndakumvira ubusa rwose. Karo. Karo ngo tandika zambi mpamagana ndabizi ko nitwa Karori wa mbere. Iyo umugabo ari kukurongora ukunda kuvuza urusaku cyangwa umugabo akurongora utuje? Oya, gusa utuje waba uri bo. Waba uri mu biki se? Ndabizi se. Ugomba kwishima nyine ukirekura. Nese ugiye kumbwira ko ruriya rusaku kuri wowe rusobanuye ibyishimo cyangwa rusobanuye, dusobanurire kuko abantu benshi Ibyishimo ntabwo byanjye nawe. basobanukiwe. Ibyishimo byanjye nawe. Yego. Umugabo aryoha nijoro. Mwirirwane ariko ataha iwanjye nta kibazo. Umugabo aryoha nijoro. Yego. Umugore ngo umugabo yasambanye, avugije induru ngo asenya urugo. None se kuba yasambanye agataha iwawe ni uko aho yari ari batasasaga neza? Kasongo yeye. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Nk'ubu ngubu bakugize nk'umuyobozi w'ingabo wakora iki? Nabanza nkajya minisiteri y'ingabo amafaranga. Hanyuma icya kabiri? Nkarinda umutekano w'igihugu. Hanyuma icya gatatu? Ubu abagore bose ntibaba ari abanjye, nabomora. Yeee, nako bagace niko biri. Kubitwa n'inkuba. Ariko noneho hari n'ikindi kintu cyadutse we, bafite ibyara nanga we. Mbega Biriya biteraho. Biriya? Biriya ntabwo ari ibyara, ni ibikohwa. Ni ibikohwa. Noneho ariko se gusa buri kintu cyose cyabaye pirate. Ingohe pirate. Noneho mbasagaje. Uretse se gato, nta n'ukigira ishinya y'umutuku y'umurabyo. Ishinya pirate. Umva agashya. Noneho agashya kababaho. Uriya ufite ibikohwa hari igihe ajya gufata nk'ikintu, igikohwa kimwe kikavaho. Kikabandura. Nkubita, acira se, acira. Oya, acira, nkubita se, nkubita, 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 nkubita. Ndimo ndashaka ko nkubitereka, ndimo ndashaka ko. Ntugakore ku musaza mu bwanwa. Oya, ni Rwanda Investigation Bureau. Biro nacyo cyatsinzwe ngo kize setandire biro Rwanda Investigation Bureau. Ari bureau. Ari investigation. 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 Nese bode ko we na biro ko byakunaniye. Ndashaka kwiyama abantu muje muramenya ibintu mugiye kuvuga n'icyo mugiye kubivugira. Weho ngo niba umuntu yarabyaye atari yashaka akabyarira iwabo, ngo ubwo yabyariye mu rugo, kuki mwaba mushaka gufungisha umuntu yabyariye kwa muganga? Dore mbese. Samusu, mvugira Facebook. Ijambo Facebook. Sivutu. Egereza mikoro neza, ntabwo ndi. Fesivutu. Fesivutu. Uzi ikintu ikora siyo ngiyo? Ikora iki? Ngo ijya kurara igiterenefe. Kurara igiterenefe. Nijya.